Meze bite? Oya, none ijoro amafaranga ujye guhaha yose wayishize. Njyewe nasangiye nawe. Njyewe ntabwo twasangiye. Oya, ijoro amafaranga akawunga umuceri byose turi kubona. None amafaranga yose ari. Ndekera umwana. Amafaranga yose ubusigo ndaburambiwe. Wamugore urananiye. Njyewe nasangiye nawe. Njyewe nayaguhaye nimugoroba ntaha amafaranga. Uvuye nawe. Uvuye he? Uvuye he? Muki? Kubyina? Yenda kwaje kubyina? Umwana wanje umfundisha kubyina nkande. Kuca kubyina? Umugore n'umusinzi. Umwana n'umubyinnyi. Oya, wende ntabwo ari byo. Umwana wanje akwanguriye nakiguriye ntabarayo njyewe nayakoreye. None akazi nakawe niba nabare nayanjye ahubwo wowe wanyibereye nawe guha byagenze bite? Nimugoroba nayaguhaye mbega umugore barananira urantegereje za umusinzi umugore w'umusinzi umwana w'umubyinnyi mbega urugo uranyumvira oya watiya amafaranga twayakorera yarashira ahubwo haragose nageze byibura yashize ntabwo wasega ko kuma byiguze bavugishe menshi numvaga mfite n'icyapa katwumvira kararyoshe neza neza uyu nawe mukanya mbwira amafaranga uje kubyina ndayaguha ndayaguha Mama wiriwe ndayaguha urarambiwe ugiye ubwo se ntutigera na papa ngaho ndamubona nananiye none uradusize mvuye nawe kandi ubanyo none ugiye urugo rurananiye ndabeza neza mama wirihute mawusi nashaka kukubwira akantu wamwana w'umushuti wanjye umuryango wabo bahora barwana bari gutongana na wa mushuti wanjye nawe yarananiye yagiye muri danse ngo kubyina none nagiraga ngo uzamfashe ntabwo twazabasura kujya mbona wabona papa ko mwanyigishije ibintu byo gusenga tukazajya kubasura tukareba nabo ko bahinduka bakaba nk'umuryango wacu. uraho umugore mwiza ugara cyane umugore mwiza nishakiye papa wiriwe Yesu ashimwe Charles yego amakuru yo kwirirwa meza nta kibazo bareba ngo we mubwire bebe yari ari inurode ikibazo hari n'umusinzi bwawe ndabona ariko turebe umunanezerwe mu bagana nakubwiye bari kungurira se ufite amafaranga ukwiye nanezerewe reka guhera stress none irazikuye umuntu wari ufite amafaranga ndahembwa uyu munsi wowe n'abayamereye none wasize umugore n'iki mukabyara umukobwa wawe nama amafaranga ari mfite bibiri yagiye kubyina si wamwigishije bibiri wabikuye ko nari nzi ko bakwirukanye oya da nari nabibujije none yanyishe umunsi mwiza we mana yanjye umugore arananiye neza kandi nzira aho abagore bo kubera mu nzabwo inzoga nawe uzigwe ubwo bizahurira he kwiyahura muri
gukorera Imana. Uwiteka naramusabye njye nawe iduha umwana mwiza, niyo mpamvu yagize igitekerezo cyiza cyo gusura umuvandimwe. Niyo mpamvu rero tujya guhaguruka tukajya kumasura, tukajya kureba inshuti. Burya umwana burya asa na se. ubu ngubu tuba tutatetse amafaranga bayawereye yabirira inyama mu kabari uvuye ko nagusize hano nigeze no gusanga nigeze no gusanga nabo bakora ku muceri warabuze umuceri nawe ngukura mbese nta kikiri kwa wiri biki wiri ngukura yo kanani uje kujya tuje kubasura. nta bashitse cyaka mu rwanda numva ikinga munaniye numva iki Mureke tuganire. baje kudusura batuze n'iki ijambo ry'iki urubuga rw'urwajyana rwa kigo cyangwa mudashaka ijambo ry'Imana se namurabaye nta jambo ry'Imana Tuze tuganire ijambo ry'Imana. cyakoze n'umukobwa wanjye ari wowe ntabwo nabemerera yego ariko umukobwa wanjye Mutuze tuganire. umukobwa wanjye Mugabo turakubona urababaye, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo ijambo ry'Imana riravuga ngo yemwe abarushe n'abaremerewe musange ndabaruhura. Ushobora kuba ufite ibibazo ariko wasanga Uwiteka akagira gute akakuruhura. uzi ibibazo mfite uwo mugore ntiyabishobora ntabwo bibaho ni byinshi umugore wowe ubwawe ikindi kugira ngo batubwire ijambo ryiza wowe ibyo bazanye uretse ibibazanye ibibazanye imabacupa mwebwe ubwanyu mushobora kwirwanirira usibye Uwiteka wo mu ijuru. ubu rero muri kabiri impamire mu rugo iyo jambo ry'Imana y'ibintu ryatwe kumana Uwiteka barebe neza. wowe natwe neza wenyine umuryango wawe byabazanye iki yagize ati urabazanira akantu gafatika kandi ibyo ari kuzana ijambo ry'Imana niba ari ibiyimba kujya kubyina rero ushaka kukaza kubyagije mu Rwanda kandi ntategera kuba sibyo asenga siki kashize n'ubu sitakumvita amvayo nabwo ubwanjye ntabwo dutuje atunze ubwanjye n'utu rwaje baba wino mu byose nakubabaza wino ugiye wino ukomeze ubwire twumve ariko ushaka agacupa urangurira kamwe se cyangwa ni tubiri oya nibagesha umugabo urangurira tubiri ariko ntibazanye ry'Imana zabo ariko nizana no kuzana bya bintu byo gusenga ntabwo ndabyemera sibyo urakangurira n'ituwe utakagurira juwani Mwiriwe neza. mwiriwe mumeze mute ahimbazwe ajye gusumba wese ashimwe Ni karibu muri sa. murakoze kutwakira nk'urugo rwanyu kubona hari isuku kandi iwanjye ibyatsi byarameze kandi wamugore harakubwira ijoro kubu none reba hano ibyatsi nta byatsi bihari twishimiye ko muje mu rugo rwacu cyangwa abateye isi twishimiye ko muje mu rugo rwacu murakoze kutwakira yego Uwiteka abahire. aduhire aguhumurije Uwiteka abagire neza. twese ariko nta muntu uri n'ibirago mu kabari mwese birabizi Mubona ko Uwiteka agira neza. kubibona umuhanga wanjye ameze neza mbara amarinete Uyu ni umukobwa wanjye urabona ukuntu ameze na madamu. namuyobereye ufite izi rinete n'ifuru
ibi byo rero uri kubona ni urukundo rw'Imana. Niyo mpamvu nawe uyu munsi muramutse muhindutse mukemera Yesu nk'umukiza wanyu agatura muri mwe, namwe mushobora gusa umuryango wanjye. cyangwa agacokoza abagore bemera nabi ubwo arakubwiye nyuma zawe ibintu n'abatemeye ukabonye isuku tubikura muri Bibiliya. Iyi ni Bibiliya, ijambo ry'Imana. Uwiteka azabayobore kandi azabagire neza mu izina rya Yesu. amen. hari n'umugore yahinduye muzongera kudusiga mu isabato muzajya mutujyana akabari turagasezereye Imana ibidufashe ari amacupa oya niyo naje nambaye nkamwa kamwe ntacyo turabashwa Kubw'ibyo rero reka dusenge maze Uwiteka akomeze atuyobore. Uhoraho nyir'ijuru n'isi, turagushimye turaguhimbaje, wowe uhangara ibihangage ukabinesha, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Tugushimiye uburyo wemeye gusanga umuryango maze ukawigisha ukayobora inzira yawe. Ndakwinginze ngo amahoro azatemba urugo rwabo mu izina rya Yesu. zagerageza ntibahara ariko simbizi da ariko njyewe nimba yo zamana agacupa kamwe ntabwo nazi ko ariko bagira isuku umwana wabo zagera bakuye ntabwo nagende ntabwo nagazo. Murakoze cyane umukino mwiza waduhaye.